izina ry'Imana ishobora byose nyiri mu nyiri imbabazi yaremye ijuru n'isi. Banyarwanda abanyarwandakazi bavandimwe dusangiye igihugu bakunzi n'abakurikirana Isubyo Radio TV aho muri hose mu buzima butandukanye kandi ku isi hose ndabaramukije mugira amahoro y'Imana. Uyu munsi nifuje kugaruka gato ku mbwirwaruhamwe y'umugabo witwa Bizimana Jean Damascene. Uyu baherutse kugira ministre wa ministeri ngo y'ubumwe bw'abanyarwanda. Mperutse rero kumwumva yihaye umudamu witwa Mukankiko Sylvia amushinja ngo kuba saba ubumwe bw'abahutu ngo kandi akaba anacuranga n'indirimbo za bikindi. Narajya kure nagira ngo mu by'ukuri nibutse ko Mukankiko nanjye mwumva acuranga indirimbo za bikindi, agashyiraho izi nkotanyi, agashyiraho izi mara, ashyiraho indirimbo zose. Sinzi niba gucuranga indirimbo za bikindi aricyo cyaba ikibazo, wacuranga izi nkotanyi ntibibe ikibazo. Kandi mu by'ukuri n'ibihangano byose by'amateka y'abanyarwanda nta muhanzi urutundi, nta munyarwanda utakwiye kumva ibihangano by'abanyarwanda bagenzi bacu. Hanyuma ibyo wumvamo nawe ugashyira mu bwenge bwawe. Abantu bagomba kumenya kwitekerereza, bagomba kumenya ko bakuze. Ntago abanyarwanda bakwiye gutekerereza abandi ngo niba wumva ibyo wumva ushaka n'abandi kari byo bumva uko byumva. Indirimbo za bikindi abanyarwanda bose barazumva. Buri wese rero afite uburenganzira n'ububasha n'ubushobozi bwo kwiyumvira ibivugwamo. Ntabwo Bizimana ari ukwiye gushungurira abanyarwanda ibyo bikindi avuga. Icyo nge mbona nuko mu by'ukuri abanyarwanda dufite umuco mubi wo kurangarira uvuga uko asa nuko yambaye. Tukibeshya hariko ubwo asa neza akaba yambaye neza ngo nibyo yabavuga byaba ari byo. Bityo usa nabi n'uwambaye nabi akaba yavuga ibitari byo. Oya. Nukuvuga ngo dufite kamere mbi yo kureba uvuga uwo ari we, ariko ntitwumve neza cyangwa ntitwite ku butumwa atanga, ku butumwa duha. Niko bimeze. Ndabizi muri bibiri cyangwa 2001 umuhanzi w'umunyarwanda Mavenge Sudi waririmbye iriya ndirimbo ngo agakoni k'abakobwa yatumiwe kujya kuririmba i Butare kuri universite n'abanyeshuri bo kuri universite. Agenda agiye kuririmba kubera ko iyo ndirimbo bayikundaga, ariko hageze bamubonye bamusaba ngo kujya kuri stage akaririmba abateye umugongo. Kubera iki? Bo barashaka kumva ibyo avuga ariko batamureba isura. Murumva kamere y'abanyarwanda, murumva kamere y'abanyarwanda, ariko byibuze nabo babikoze nk'abantu b'abanyabwenge. Baravuga bati aratanga ubutumwa bwiza ariko isura ye si umuntu. Mavenge Sudi i Butare kuri university cyamubayeho bati wowe twakubonye ni byiza ufite indirimbo nziza ariko twagusaba ikintu kimwe, jya kuri stage ariko ucuranga ureba hirya ntuturebe. Nuko rero ngo mu by'ukuri dufite iyo kamere mbi twebwe yo kureba uvuga uwo ari we ariko ntitwumve neza cyangwa ntitwite ku butumwa duha. Bizimana rero mu by'ukuri ati uyu mudamu witwa Mukankiko aranatukana. Ariko se Mukankiko mu by'ukuri ubundi aratukana n'ibyo, ariko atuka bande? Ni bande Mukankiko atuka? Ngo Mukankiko yanga abatutsi. Ese Mukankiko yakwanga abatutsi akababazwa n'ifungwa rya Madame Damange, rya Karasira, rya Kayumba, irya Mushayidi, irya Sankara, akababazwa n'ibura rya Bahati, n'ibura rya Ntamuhanga n'abandi tuzi ko ari abatutsi? Yakwanga abatutsi akandika igitabo kuri Kizito na niyo mugabo kandi agahindukira agatuka ababishe? Ntumve bishoboka? Nta Bizimana n'abandi mureke gutekerereza abanyarwanda. Abanyarwanda bose bafite ubushobozi, uburenganzira n'ububasha bwo kumva no kwitekerereza. Ni hehe mu by'ukuri wumvise Mukankiko atuka abatutsi, atuka abatwa cyangwa atuka abahutu? Ni hehe? Mukankiko atuka bicaye, atitaye ku bwoko bwabo cyangwa ku karere kaka. Atuka mbere na mbere abicanyi bamwiciye ababyeyi be bombi, papa na mama, akanatuka abishe abavandimwe be batandatu nk'uko bigaragara mu gitabo cye. Wari umuryango w'abantu 14, umupapa, umumama n'abana 12.
hasigara gusa abana batandatu, hicwa ababyeyi bombi n'abandi bana batandatu. Abo rero arabatuka, agatuka kandi abicanyi bo muri 73 bakuriwe na Habyarimana, bishe abayobozi n'abaturage b'igihugu, bishe kugera no kuri Perezida Kayibanda, ndetse agatuka n'abishe Kizito na Nyamihirwa. None nkibaza ni kubera iki kintu cyo gutuka abicanyi, kuba atuka abicanyi bibaye ikibazo? Kubera iki Kigali byayitera ikibazo gutuka abicanyi? Ntibashobora kuvuga, iyo avuga ati uyu ni umwicanyi, ntago Bizimana cyangwa se n'abakorera bavuga bati oya, uwo wamubeshyeye mukanyi, uyu mutuka ntago ari umwicanyi. Ntawe avuga, ntawe bavuga, ariko baravuga ngo aratukana abicanyi kuko nibatuka. Nibaza rero niba Perezida Kagame Paul ubwe ahagarara imbere yanyu akita abanyarwanda ngo ni umwanda w'amazirantoki, ni inyana zimbwa, ibyo ntibibe ikibazo, ahubwo mukamukomera amashyi. Umudamu nka Mukankiko aho yiyicariye iwe mu rugo mu buhungiro hanze y'igihugu, yatuka bamwiciye umuryango, abisha abayobozi n'abaturage b'abanyarwanda, igikuba kigacika mugasizora ngo Mukankiko yatukanye. Ibi nabyo mu by'ukuri bifite icyo bisobanuye. Perezida arahagarara imbere yanyu amumbwirwa ruhame, mureba n'amaso ku maso, agatuka abantu ko ari amazirantoki, ari umwanda, useless, ari inyana zimbwa, mukamukomera amashyi. Mukankiko, umudamu udafite n'icyo akora utari no mu gihugu, yiyicariye mu rugo, arivugisha we ku giti cye, agatuka bamwiciye n'abisha abandi banyarwanda bose, igikuba kigacika. Ntabyo bifite icyo bisobanuye. Twese niba tuzi ko kwica ari icyaha, ndetse kikaba ari n'icyo cyaha kiruta ibindi, mwasobanura buryo ki umwicanyi yigamba kwica abanyarwanda bene wanyu cyangwa bene wacu mukamukomera amashyi? N'abitwa ngo mwigisha ijambo ry'Imana mugakoma amashyi? Umwicanyi akigamba gufumbiza amashyamba ya Kongo bene wacu tugakoma amashyi? Mu Kinyarwanda ko umuntu yakomerwaga amashyi ko hari uwo yagabiye, hari igikorwa cyiza yakoze. Mwebwe umuntu arigamba kwica mugakoma amashyi? Ubwo muba mwumva mutekereza, ubwonko bwanyu butekereza nk'ubwonko bw'abantu bazima? Buri wese yakagombye, buri wese uwayakomye cyangwa se uteganya kuyakoma, ayakomera umuntu wigambye ko yishe, akwiye kongera akitekerezaho. Reka twigarukire kwa Bizimana. Ndababwiza ukuri ko Bizimana Jean Damascene atari uriya mubona n'amaso. Bibaye byiza mwamusaba kuvuga mutamureba, bityo mukumva ibyo ababwira, aho kugira ngo murebe uko asa mugire ngo n'ibyo avuga birasuko, nubwo n'ubundi atari imiseke igoroye. Bizimana Jean Damascene uvuga niwe mwumva, ariko ntimushobora kumubona n'amaso yanyu. Icyo mushobora gukora ni ukumwumva n'amatwi yanyu, ariko Bizimana suriya mureba. Umuntu ntabwo ari we, umuntu ni muri we. Mureke kwiyita ku makote na karuvati, nimwite gusa ku butumwa abaha, hanyuma muhuze ibivugwa n'ibikorwa. Murasabwa kwita ku bivugwa no ku bikorwa kuruta kwita ku byo mureba n'amaso yanyu, ibyo mwebwe mwerekwa, les apparences. Mu butumwa bwa Bizimana avuga ngo ubumwe bw'abahutu burasenya ubumwe bw'abanyarwanda. Ni gute ubumwe bw'abahutu ari ikibazo ku bumwe bw'abanyarwanda? Aha niho hari ikibazo kandi gikomeye, ni naho buri wese akwiye gutekereza kabiri. Ubumwe bw'abahutu bubangamira gahunda ya ndi umunyarwanda mu buhe buryo?
Bizimana nka minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda ngo ubumwe bw'abahutu ni uburozi. Wowe unyumva aho uri hose nawe banza wibaza uti niba abahutu nabo ari abanyarwanda kuki ubumwe bwabo bwari ikibazo kuri Bizimana Jean Damascene na leta akorera. Niba nta bumwe buri mu bahutu uko Mukankiko abisobanura, kandi nibyo abahutu bafite n'ikibazo kuko nabo hagati yabo bicanye. Niba ubwo bumwe budahari, ubumwe bw'abanyarwanda bwo bwashoboka bute? Mukankiko arifuza ubumwe bw'abahutu bicitwa uburozi, bigahagurutsa ba nyirabayazana na bagahagurutsa ba generoza na ba ministers bose bakazura umugara, bakavuga ko igikuba cyacitse. Igikuba cyacitse ni ikihe? Ku muntu uvugira mu mahanga kandi yicariwe mu rugo. Kuba Mukankiko yatuka abishe Kayibanda na bagenzi be, Bizimana Jean Damascene na leta ukorera, bibabangamira iki? Iyi politike y'ubwicanyi bukorerwa abanyarwanda bikitirirwa ubwoko cyangwa uturere irarambiranye, yaraharurutswe. Buri munyarwanda arasabwa kuyivumbura kandi akayirinda. Ubwoko, uturere, abahutu, abatutsi, abanyenduga, ibyo n'umwanda w'abicanyi. Igihe cyose kubana kw'abanyarwanda bibangamirwa n'abicanyi baba bashaka kujya ku butegetsi cyangwa kubugumaho, noneho mu rwego rwo gutinya ingaruka z'ubwicanyi bakoze cyangwa bakora, bakoze bajya ku butegetsi cyangwa baburiho, bigatuma bakora propaganda z'ubwoko cyangwa z'uturere kugira ngo babone couverture b'abaturage bo mu bwoko bwabo cyangwa bo mu karere bakomokamo, bababera agakingirizo, babashe gusa nk'ababarengera, bagafata ubwo bwoko cyangwa utwo turereho ingwate. Noneho ikibazo kikaba cy'uko abo mu bwoko bumwe n'abo bicanyi cyangwa abo mu turere tumwe n'abo bicanyi babasama, barusahurira mu nduru, barutemayeze, barukurikira izindi, nabo bakabifata batyo. Kandi ntabwo ari byo. Nta bwoko butuma abicanyi kujya kwica abandi banyarwanda, nta karere gatuma abicanyi kujya kwica abandi banyarwanda. Na FPR nubwo tuvuga abenshi bavuga ngo ni leta y'intutsi, ni leta y'abicanyi. Kandi umwicanyi ntago FPR yica ubwoko. Kuba hapfa abahutu benshi nuko n'ubusanzwe ari bo benshi, nuko n'ubundi gahunda y'abicanyi yaje ari ukumaraho abahutu, ariko ntabwo hishwa abahutu gusa. Please, n'ubu ntihicwa abahutu gusa, ntihabaho abahutu gusa, ntabwo abari ku ngoyi ari abahutu gusa. Impamvu abatutsi ari bakeya bicwa cyangwa bari ku ngoyi n'ubundi nuko muri rusange ari bo bakeya, ariko gahunda yari iyo kudahisha ingunguru y'amazi agafuniko k'icupa, kandi byarakozwe. Ingunguru y'amazi kuyidahisha agafuniko k'icupa byarakozwe, yaradashwe, hasigayemo ibirohwa. Icyo rero mu by'ukuri abicanyi bose bahuriraho nuko ari abicanyi. Icyo kindi bahuriraho, bashaka rebuke misere, ubundi bagakingirana ikibabo. Abicanyi aho bava bakagera bazirana urunuka n'ukuri. Iyo uvuze ukuri igikuba kiracika. Ahantu hari groupe y'abicanyi, yaba ari iy'isi y'abatutsi, yaba ari iy'isi y'abahutu, yaba ari iy'isi y'akarere kanaka, iyo uvuze ukuri kw'ibyo bakoze, ibara riba riguye. Niyo mpamvu rero n'umudamu nka Mukankiko usanga abicanyi b'abahutu ntabwo bamukunda, abicanyi b'abatutsi nabo ntibamukunda, kuko mu by'ukuri avuga ubugome bwabo bose, avuga ubwicanyi bwabo. Biteye isoni. Nisabire rero abakiri bato banyumva, mbabwire ko mu by'ukuri mwebwe mukiri bato, abahutu, abatutsi, abitwa ngo nabakiga, ngo nabanyenduga, ngo nabaki, mwiyumva mutyo,
mukumva mushobora kubigira impamvu yo kubangamira abagenzi banyu, mufite ibibazo. Abakiri bato murasabwa kwitondera imvugo cyangwa inyigisho n'imbwirwaruhame by'abanyepolitiki. Ntabwo ari ibanga, ntabwo ari impuha, nta nubwo ari inkuru. Buri wese aho ari mu buzima bwe bwose abayemo uyu munsi arabizi ko u Rwanda ruyobowe n'itsinda ry'abicanyi b'abajura. Ibyo ntawe utabizi. N'urwanirira FPR arabizi ko ari abicanyi, arabizi ko ari abajura. Hari n'abayirwanirira zarabiciye, hari uyirwanirira yaramwiciye, yaramutsembye ari we wenyine asigaye nk'agati. Ni ukuvuga ngo utari umujura n'ubu umwicanyi ntabwo ushobora kuba umwe mu bafite ijambo muri FPR. Ntibishoboka. Kugira ngo kandi mu by'ukuri ushobokane nayo, niyo waba utayirimo, nabyo keretse wemeye kubika urutwe ukaririmba ko uri umunyarwanda, ukaririmba ko abahutu ari abajenosideri, ukemera ko ugomba guhinga FPR igasarura, ukemera ko ugomba gucuruza bakaza bakishyuza. Sinzi niba mwarumvise amaganya y'abahinzi b'ibirayi, abahinzi b'umuceri, iyo za Mukunguri na za Rusizi na hehe. Sinzi niba mwarumvise mwarabonye na koma yihaniza abahinzi ba hano za Ruyenzi za Cyoganyoni, bababwira ngo hatazagira wibeshya ngo agaca ikigori kibisi mu murima we. Kwibaza ariko se ubundi mu murima w'umuturage habamo ibigori bihiye? Ngo ntihazagira uca ikigori kibisi mu murima we, ubundi mu murima habamo ibihiye. Ibi bintu ubundi ko na kera na kare umwana w'umuhinzi acukuraga ibijumba, agacukura amateke, agacukura ibinyamayogi cyangwa aribyo twita ibikoro, akotsa runonko akarya. Abana bagaca ibigori bakotsa mu rugo cyangwa ku matanura cyangwa mu biyorero, ukarenzaho amazi ukumva ubaye umuntu. Ibi by'ubundi byo guhinga ibwami bagasarura bakakugenera byagaruwe nande ko? Ibi bintu ko byari byaraciwe mu Rwanda byagarutse. Ibi bintu byo gutegeka umuntu ngo nibavuga ko bazi kwica ngo wowe ukoma amashyi, ariko ntuhingutse ko nawe mubishwe harimo abawe. Ibi byo ni muco ki? Ni gute umwicanyi yigamba ko yakwiciye akagutegeka kumukomera amashyi, ariko kandi akakubuza kumubwira ko mubo yishe harimo n'abawe? Ni gute umuntu agutegeka kwemera no kuririmba ko harokotse abatutsi bonyine, kandi nawe uhagaze nk'igiti, abawe bagitabye mu miringoti mu byobo rusange, cyangwa Mubaraka yarabafumbije amashyamba ya Kongo, cyangwa yarabaroshye mu nzuzi n'imigezi iyo ngiyo. Hari ibintu njyewe ntajya numva, mujye mumbabarira, ntabwo numva ukuntu umuntu ategekwa gutaburura abanyarwanda bishwe n'interahamwe n'inkotanyi harimo nabe bose bikarangira bitwa ngo ni abatutsi, bakajyanwa mu nzibutso, ariko ngo we ntakavuge ko nabe barimo. Ukajya gutaburura no gushyingura abandi mu cyubahiro, ubizi neza ko abawe bakiri mu buvumo, aho Kayumba Nyamwasa n'abicanyi be babatabye cyangwa babafungiranye, udashobora kubatabururamo cyangwa kujya kubibuka cyangwa kujya gushyira yinda mu buvumo. Ubwo nyine hari ahantu abantu birukanse nyine uko nababwiye zadukwensaga, abantu babuze ukuntu babigenza, binjira mu rutare. Binjiyemo nibwo zagiye zijya kuzana urusenda urunguru rwa piripiri, noneho zizana zigura n'amapine, ibipine by'imodoka, ziragenda urusenda ruvanze n'ibipine by'imodoka ku muryango w'urutare, zirahungiza zishyiramo umwotsi, zirangije zizana sima zihita zikorutiraho. Abantu bose bari bahungiyemo bagumamo nyine bapfiramo, bamaze bishwe n'umwotsi w'urusenda n'amapine. Zihita zifunga nyine, icyo gihe zanamaze n'iminsi 3 kuzitegereje ko sima yuma,
kugira batazagira usohoka nyine. Urumva za inkotanyi za mfete zakoze agasha muri Ruhengeri zakoze ibintu byageze aho amfete gerageza ndavuga ariko iwe mana kuko navukiye iyo nshobora mamaga inda yikavamo simbona ibintu kubera ko kubona indege iri kurasa abantu iri kwiruka abantu ku bantu umuntu mwe muri kumwe ugasanga yacitse amaguru cyangwa se ugasanga akaguru hariya nta muntu uhari. Niho navuze nti ntukagira imana mu bintu n'ibiki. Abantu bari barabaye traumatize. Abagabo iwacu n'abagabo babayo. Abagabo bari barashize uwa utarapfiriye muri nkamira nyine zamwishe muri cyo gihe. Iwacu abagabo bariyo ni generation yanje niyo bagabo naho ubundi ntango ziriyo nta bagabo bariyo. Barashize. Donko rugo kurundi nta muntu hatari imviro imbere yiwe. None urebye abantu bapfiye ahantu muri za Nyamutera bita muri za Mubayo na za Mbugabutura. Cyo utegekwa nawe ukemera ko utari imfubyi kandi uzi ko warokotse. Uzi ko wakize ifuni ya Demayi. Uzi ko abawe bahamagajwe mu nama y'umutekano ngo yo gushaka ibiryo ngo yo kugira gute n'ubu bakaba bataragaruka. Kuki wowe ubyemera? Wowe ni umunyeshuri kuki wigana n'umwana w'umututsi mu ishuri rimwe akishyurirwa n'imiryango yashyiriweho na leta ya FPR wowe ukirya ukimara mukarangiza ajya mu kazi nawe werekeza mu muhanda cyangwa ujya muri gara cyangwa se ukajya mu kavumo muri ghetto hagira n'ukoherereza ubusabusa ugaterwa hejuru bakakujujubya ngo wakiriye amafaranga wahawe n'imitwe y'iterabwoba. Uwishyurirwa we ntabwo yabyanga ngo avuge ngo yamwinyishyurira, ariko wowe utarigeze wishyurirwa, wize nabi, utishyurirwa, biragusaba gukora no gutekereza cyane ukamenya ngo kubera iki mugenzi wanjye yishyurirwe cyangwa yishyurirwa nge sinishyurirwa, kubera iki turangije akajya mu kazi nje nkaguma nkigunga muri ghetto, kubera iki kibazo iki kibazo ukorerwa ubibona n'amaso yawe usabwa kugitekerezaho. Ntabwo ikibazo ari ukorerwa ibyiza, ntabwo ikibazo ari uwishyuriwe, ntabwo ikibazo ari uhabwa akazi, ikibazo ni leta ibikora. Leta ninde? Ikibazo ni leta ibikora. Ikibazo ni agatsiko kabikora, ikibazo saba bikorerwa. Ikibazo si ubwoko n'uturere, ikibazo ni abicanyi babyiyitirira bakabyitwaza ku nyungu zabo kugera naho bashaka kubyitira kugira ngo bagume ku butegetsi. Ikibazo si ugutuka rero ababicanyi, ikibazo ni ukubahishira no kubakingira ikibaba. Nta ikibazo kiri. Nkabonye ahantu umuhinzi aheruka hinga ibyonnyi bikaza bigasarura rero bikajya kurya we iwe bahaye bicira isazi mu jisho, aho bamwe bemerewe kubabara no kwibuka babo bishe, abandi bagafungishwa umunwa ngo ntibakavuge, kugeza nubwo ubwicanyi bwakozwe tureba n'amaso yacu, tuza bishwe n'ababishe, tubizi neza ko abanyarwanda bo mu moko yose bishwe kandi bakicwa n'abicanyi bo mu moko yose cyangwa ku mpande zombi zarwanaga. Ariko bamwe ndetse barimo nabo bicanyi ubwabo bakavuga bemye ko biciwe, n'abicanyi bakabivuga ngo bariciwe, biciwe ababo, bakavuga ndetse n'ababiciye, bamwe banababeshyera. Hanyuma abandi bakavuga baruma bagihwa bagoreka ibyo babonye